Ngira ngo urabona ko ari ibintu byoroshye rwose, ntabwo bisaba ibintu bihambaye, mu gihe gitoya rwose isabune yawe ikaba irabonetse. Hano rero iyo tumaze gukata hano, isabune zacu tuzishyira ku ruhande gatoya, tugatangira gukata isabune z'ibiro zino nini umuti ugura icyatanu, zihita zijya ku isoko. Hano rero urabona ko isabune duhita dukatira imiti itatu icyarimwe igahita iboneka, ngira ngo muri kubibona rwose. Mu kanya gato nko guhumbya isabune yacu ikaba irabonetse, imeze neza, ngira ngo hari abantu bajya bagira ikibazo bibaza ngo ni gute nakora isabune ikuma mu gihe gitoya, ibi ngibi ni ubumenyi rwose muba muri kubura, ngira ngo ubumenyi nibwo.